Murakaza neza ku bumenyi ya ICT TV. None tugiye kongera kurebera hamwe ibijyanye n'isomo cyangwa n'ubumenyi twakunguka, uburyo amanota y'ikizamini cya leta ari kurebwamo, turebe inzira umuntu anyuramo kugira ngo abone amanota y'ikizamini cya leta. Urajya ku mashini yawe, niba ukoresheje uburyo bw'imashini, urajya ku mashini yawe ukande browser, ufungure browser yawe usanzwe ukoreramo, wandike muri browser yawe www.sdms.gov.rw, ukande kuri enter, usearchinge searching. Uraza kubona ahantu hafunguka handitsemo gutya, harimo username. Hano yenda uyisibe, iraba ntayirimo. Handitsemo username na password. Numara gufungura username na password bitaraza, nta kintu na kimwe kirimo, uraza gushaka uburyo noneho aho kugira ngo winjiremo hano ahangaha muri system ya username na password, si ngombwa ko winjiramo. Nimba uri umunyeshuri ushaka kureba amanota y'ikizamini cya leta yasohotse, uraza ukande hano kuri iyi handitse ngo National Exam Service. Iyi link uyikandeho. Urabona ko yashyizeho pointer ihita ihinduka ati kanda hano hari ibindi birimo, cyangwa ukande hano handitse mu Kinyarwanda. Iyi ni link imwe. Iyo umaze gukandaho inshuro imwe, hahita hafunguka hano handitse ngo check result cyangwa make appeal. Ni ukuvuga ngo check result, ugiye kureba amanota yawe, ushobora kuyareba ugasanga harimo ikibazo, ukaba wati ndashaka kurekarama. Uzaza hano handitse make appeal, urekarame. Ninshaka gukora appeal, birangiza binsabye ko ngiye kurekarama, ariko mu gihe cy'uba utarekaramye, uraza hano check result, waclicke. Numara kuhaclicka, urahita uza hano bakubwira ngo ni ibya advanced level, ni ukuvuga ngo ni amanota y'ikizamini cya leta uri burebe mu wa gatanu, mu wa gatandatu muri general education, cyangwa urebe muri TTC, cyangwa urebe muri TVET. Hano rero ibintu biri bugusabe kugira ngo ubone ayo manota ni ugushyiramo irangamuntu yawe, code wakoreyeho, index number, code wakoreshejeho ikizamini cya leta, ugashyiramo n'irangamuntu yawe. Hano mu gihe ugomba kuba ubifite hafi, irangamuntu yawe na code wakoreyeho, ibyo rero ugomba kuba ubifite hafi. Wenda urugero turebe nk'umuntu nk'uyu nguyu, umunyeshuri, turebe wenda ko code yakoreweho nk'iyi ngiyi kuri fiche n'irangamuntu iyi ngiyi, ubirebe. Wenda dufate uyu nguyu, dukopiye iyi code yiwe, uvuga ngo urayikopera ni 011, indangamuntu ye reka nyikopeye, cyangwa ukaba uyifite ku gapapuro ahantu runaka. Wenda ari umunyeshuri ashaka kurebera amanota yawe wagize, nurangiza ugaruke hahandi utypingamo intuza hano hejuru, ushyiremo code yiwe, ni 2213, section ni MCE, uhita ushyiraho 0. Twaba tubonye ko nimero y'intuza y'irangamuntu ya code yiwe ni 011, 011, umwaka yakoze 2022. Nurangiza uclicke hano handitse get result. Iyo ugize gutya, uhita ubona mu by'ukuri amanota afite amanota 30, yitwa kuriya. Amasomo, muri buri somo ukagenda ureba amanota yagiye arigiramo, ngaya. Urabona ko muri buri somo amanota yagiye agira muri buri somo. Wamara kuyareba ukavuga ati yenda ndashaka ni gute nabona hari ibindi batarashyiramo, uburyo uzajya ureba amanota yawe, noneho ugahita uprintinga na result slip, ugahita uyibona hano, result slip ukayikuramo ukayijyana mu gihe giteje icyangombwa cy'uko watsinze. Ikindi, kwa kundi bajyaga bazohereza ku bigo, bazajya boherezayo diplôme gusa, ariko zizajya ziza mbere za result slip, umuntu azajya azikura hano muri system. Ni ubwo buryo turi kurebamo amanota. Waba uri umubyeyi, waba uri umwana wakoze ikizamini, cyangwa ari mukuru wawe wakoze ikizamini, cyangwa murumuna wawe wakoze ikizamini, wamureba amanota uzi inimero yakoreyeho n'irangamuntu yiwe, biroroshye. Kora subscribe ku bumenyi ICT TV, wunguke ibijyanye n'ubumenyi, uburyo bwo ku buryo tubirebamo amanota, uburyo tureba dukoresha uburyo butandukanye, hariho byinshi. Mu bikurikire ku bumenyi ICT TV. Ubu ni bwo buryo twarimo turebamo dukoresheje mashini. Tukareba amanota yacu, cyangwa ugakoresha smartphone naho, cyangwa ukaza ukaba wenda ari umuntu waguhaye link, ukandikamo iyi link. Uyu murongo wose wo hejuru uhita uhakugeza uyu. Iyi niyo bita link, ihita ikugeza kuki? Aho kuri iyi page yo gushyiramo index number na password, niyo ihita ihakugeza, iriya link yo hejuru. Cyangwa ugakoresha sdms.gov.rw, ugakora rwanda hariya kanditse ibizamini, ugahita ubona amanota yawe uko yakabaye. Ni ubwo buryo turimo turebamo amanota. Rero ntibisaba kwinjira mu ntuza, wakwinjira ushakaho ikigo cyose, niho winjiramo muri account yawe, ukinjiramo muri account ya diregiteri, ukaba ariho ubonera amanota y'ikigo cyose. Hano hejuru niho waba ushaka kubona amanota y'ikigo cyose, ariko niba ushaka kureba amanota yawe wenyine cyangwa y'undi muntu wiga ku kindi kigo, ukaba ufite nimero y'irangamuntu yiwe na index number yakoreyeho, wazireba kuri iyi link hano, niyo wagombye guhita uca ukayibona. Murakoze rero, mukore share, mukore comment, mukore like, mukore subscribe, mukanda kuri ijambo subscribe riri mu ibara ry'umukara kuri YouTube channel. Murahita muduha amahirwe no kugira ngo namwe mujye mubona ibiganiro dushyizeho, mubibone bikiri bishyashya cyangwa bibagereho ku gihe. Murakoze, murakarama. Ari kumwe na Francis Xavier.